Abantu ba myaka ikwiye kugira utya. Okay, niba ari ibyo mushaka byakorwa uko nguko, niba ari byo mubona ari byo. Ariko hari ikindi: amategeko ntabwo azafasha kurangiza icyo kibazo. Hari uburyo bubiri bufasha. Uburyo bwa mbere ni inyigisho, guhera ku bantu aho bari, kwibutsa, kubiganira, ndetse ingero z'icyo kibi zikavugwa, zikagaragara rwose, bikajya hanze, mbese ku buryo abantu wenda benshi bashobora kuvuga ngo: "Ah, ariko ibi ngibi ntitubishaka, ntabwo bikwiye kutubamo." Ibyo birafasha kugabanya ikibazo, kuko abantu benshi niyo babonye umuntu akora nyine ibyo batumvika, babona atari byiza, baravuga bati: "Sigaho, sigaho, sigaho." Biragabanya. Icya kabiri n'icya kabiri birajyana, ariko ntabwo ari amategeko gusa. Hari ubwo abantu bashyiraho amategeko bakibwira ngo ubwo bashyizeho amategeko ikibazo cyarangiye. Oya, amategeko abantu bashyiraho, igihugu gishyiraho, arafasha, ariko igifasha kurusha ni ukuyubahiriza, ni ukuyashyira mu bikorwa, ni ugukurikirana. Naho ushobora gushyira amategeko meza mu bitabo ukagira, ariko ntihagire ari abayashyira, abakurikirana, enforcement, batayakoreraho, batakurikirana. Ingero zihuta nabonye, hari mu bihugu byo hanze bafite imyaka, nko muri za night clubs n'iki n'amabara, hari aho iyo abantu bagiye usanga abantu ku muryango baza, hari n'abasaza bahagarika babona uko basa, bakibwira ngo ni abana bato, bamwe bati: "Zana identity card," kugira ngo ho kubaho confusion. Bo barakora enforcement, ndetse baba amategeko agakurikirana ku buryo basanga wemereye cyangwa uzwi ko wemerera abana ahantu hadakwiye kuba bajya. Ubwo ni bya bihugu noneho bimwe bitubwira ko ari ibitangaza nyine, rimwe rimwe tujya dukurikira, twemera ibyo byose ibyo bakora, ariko barakurikirana. Bashobora no gufunga club cyangwa ibara cyangwa iki kubera ko bemereye umwana kwinjira aho ngaho, akaba yanyweye n'inzoga, uwamuhaye inzoga akabyishyura. Naho iyo bashyiraho amategeko gusa ngo abantu bazibwiriza kuyakurikiza, ntacyo uzavanamo. Ntabwo bikunda. So ni ukuyashyiraho, ariko ni no gukurikirana. Reka mvuge, ariko erega ni abato byo ni igitangaza, ariko n'abakuru, sinzi niba bari hano. Hari ejo nahoze nsoma reports za buri munsi zose za polisi za hano mu mujyi n'ahandi. Hari ripoti naraye nsomye, ariko abapolisi nabo nari mbamereye nabi. Bakoze ripoti y'umuntu bafashe, ni member wa parliament yacu, bafashe yanyoye, bapimye igipimo cyari kigiye guturika kubera alcohol yanyoye. Hanyuma baza no.